yitwa Enrique Iglesias afatanyije na Maria Becerra mu ndirimbo yabo bise Así es la vida iri mu rurimi rw'Icyesipanye. Ino ndirimbo imaze amezi 2 tugiye kuyigusobanurira. Así es la vida bisobanura iki? Ubu buzima n'umutungo ukomeye cyane uba umeze nk'umukino wa poker, aho washyiraho ibyawe byose. Urwo ni rwo rwari urukundo rwacu, ingorane zarwo nyinshi, ariko ntitwigeze dutsindwa muri utwo tuyira dutandukanye muri ubu buzima. Ese mu iherezo ryabwo n'iki twasize? Wahisemo inzira yawe, nanjye mpitamo yanjye, ariko twakomeje gukundana mu buryo butandukanye kubera ubu buzima, ndetse byarakugerageje. Bisobanuye ko se twabareka bakanseka mu gihe twese twarengeje ebyiri? Ese n'iki bashaka gusobanura? Ntitwari dutandukanye, twari abasazi twembi, mu gihe nta kintu giturusha imbaraga twembi. Ikirenze ni uko ntitaye ku byo bakuvugaho, kuko ni nk'ubugi bubiri bw'inkota. Bavuga ko bakubonye uri imbere y'umuntu wari ugiye gukandagira icyubahiro cyanjye. Ese ubundi naba ngiye gukora iki kubwe, ko n'ubundi umutima wanjye ari uwawe? Muri ubu buzima aba ari ugutsinda no gutsindwa, ni nk'umunyu n'indimu mu gikomere, aho ukomeza kuva aba ari gahunda y'ubuzima n'ubundi, mu gushaka inzira ikugeza ku ruto rutemewe. Ese ni igihe kingana iki twavuze ko igihe hari nka zahabu, ko n'ejo ntacyo uvuze, ahubwo ntaho kwishimira uyu munsi? Iminwa yawe ndetse n'akabizu kawe bimpa amahirwe, ndetse unshyira ku yindi ntera, nanjye musezeranyije ukwezi. Bisobanuye ko se nabareka bakanseka niba twarengeje ebyiri? Ese n'iki bashaka gusobanura? Ntitwari dutandukanye, twese twari abasazi. Niba nta kintu gihari kituruta, kubw'ibyo ntacyo nitayeho ku byo bakuvugaho, kuko tumeze nk'ubugi bubiri buri ku nkota. Ndetse bavuga ko bakubonye uri imbere y'umuntu ushaka gukandagira icyubahiro cyanjye. Ese n'iki nakora kubwe, ko umutima wanjye ari uwawe? Yewe Rick, urukundo rumwe, ndetse n'umukobwa guturuka muri Argentina. Umukobwa nawe wakoze kunkurikirana kuri YouTube channel M Kwizera Official. Kora subscribe ndetse na share, tujye tubana no mu zindi ndirimbo zitandukanye.